Yesu Kristo ahora ahimbazwa iteka ryose bene data, kandi ubuntu n'amahoro biva ku Mana Data wa twese no ku Mwami wacu Yesu Kristo bibe kuri mwebwe none n'iteka ryose, amen. Muri kumwe rero nanjye Jean Claude Karinijabo muri iyi minisiteri yacu y'ivugabutumwa tegura umugeni wa Kristo, aho dukomeje amasomo yacu yo mu gitabo cy'ibyahishuwe. Nahawe ikibanza na data wo mw'ijuru, mu rugo rwe rwera kubw'umwana we, azangezayo ngo tubane iteka ryose, icyampa ngo nawe tuzabaniyo. Jye ninginga Imana ngo ikwereke Yesu, ngo mwakire nawe niko musabira. Jye ninginga Imana ngo ikwereke Yesu, ngo mwakire nawe niko musabira. Amen, amen. Mu nyigisho zacu uyu munsi tugeze mu gice cya gatanu cy'igitabo cy'ibyahishuwe. Igitabo gitangira kivuga kiti ibyahishuwe na Yesu Kristo iby'Imana yamuhereye kugira ngo yereke imbata ze ibikwiye kuzabaho vuba, ni ukuvuga ku buryo butunguranye, agatuma marayika we nawe akabimenyesha imbata ye Yohana, ari we uhamya ibyo yabonye byose, ari ijambo ry'Imana no guhamya kwa Yesu. Uku ni ko umurongo wa mbere w'igitabo cy'ibyahishuwe utangira utubwira. Ariko mbere yo kugira ngo dutangire dusesengura amagambo dusanga mu gice cya gatanu nacyo tugezeho uyu munsi, ndifuza ko tubanza kwibukiranya ibyo twabanje kuganiraho mu bice bibanza by'iki gitabo cy'ibyahishuwe. Uyu munsi ariko turatinda cyane ku magambo dusanga mu kindi gitabo, mu gitabo cya Daniyeli ibice 9, kuko Daniyeli ibice 9 ni wo musingi, ni umusingi ukomeye cyane mu gusobanukirwa ibihe by'imperuka. Igihe twigaga byahishuwe igice cya mbere, twarebeye hamwe ku ibyo Yohana yari amaze kwerekwa, ni ukuvuga uko Yesu Kristo yamwiyeretse ari hagati y'ibitereko 7 by'amatabaza. Bya bitereko 7 by'amatabaza murabyibuka tubibona mu gice cya mbere. Yohana aratubwira ati nuko mbona usa n'umwana w'umuntu yambaye igishura, kandi yambaye umushumi w'izahabu mu gituza, umutwe we n'umusatsi we byeraga nk'ubwoya bw'intama bwera cyangwa nka shelegi, n'amaso ye yasaga n'ibirimi by'umuriro, ibirenge bye bisa n'umuringa w'umuteki utunganijwe n'umuriro wo mu ruganda, n'ijwi rye ryari rimeze nk'iry'amazi menshi asuma. Mu kuboko kwe kw'iburyo yari afashe inyenyeri 7, mu kanwa ke havamo inkota ityaye ifite ubugi impande zombi, mu maso he hari hameze nk'izuba iyo rityaye. Ibyo ni byo Yohana yabanje kubona, na Yesu noneho Yesu nawe aramubwira ati nuko wandike ibyo ubonye. Mu bice icya kabiri n'icya gatatu y'igitabo cy'ibyahishuwe, shapitire ya 2 n'iya 3, Yesu yeretse Yohana ibiriho, ni ukuvuga mu by'ukuri yamweretse amatorero yo mu gihe cye, icyo gihe uko amatorero yari ahagaze mu buryo bw'umwuka, ariko mu buryo bw'ubuhanuzi ari amatorero 7 Yohana yeretswe, anashushanya ibihe by'itorero rya Kristo uhereye mu kinyejana cya mbere, ni ukuvuga ku munsi wa Pentekoste, kuko nibwo itorero ry'Uwiteka ryatangiye, ubwo umwuka wera yasukwaga ku bakristo ba mbere bari 120 bari bateraniye mu cyumba cyo hejuru, kugeza rero igihe Yesu azagarukira kujyana itorero rye. Kuva ku bice icya 4 kugeza ku cya 22 aricyo gisoza igitabo cy'ibyahishuwe, havugwa ibizakurikiraho hanyuma y'ibyo, ni ukuvuga hanyuma y'uko itorero rizaba ritakiri ku isi, itorero ryaramaze kuzamurwa. Ibyo ni byo twatangiye kwiga ubwo twigaga igice cya 4. Yesu arongera akabwira Yohana ati wandike kandi n'ibizakurikiraho hanyuma y'ibyo. Ibyo bizakurikiraho hanyuma y'ibyo, y'uko itorero rizaba rimaze kuzamurwa, rizaba ritakiri ku isi, ni ibihe by'imibabaro, ni ibihe by'imibabaro myinshi. Hari abahanuzi benshi bagiye babyita amazina atandukanye, nka Yeremiya yise ibyo bihe igihe cy'umubabaro wa Yakobo, Yoweli we ndetse na Malakiya ibyo bihe babyita umunsi ukomeye w'iteka kandi uteye ubwoba.
umunsi ukomeye, babyita ko ari umunsi umwe, ariko babyita ngo ni umunsi, that day terrible, that terrible day of the Lord. Naho Matayo ibice 24, Yesu abyita ibihe by'imibabaro ikomeye, la grande tribulation. Noneho umuntu yakwibaza, ese ni kuki Uwiteka yateganije ibihe by'imibabaro ikomeye bizaza bikurikiye ukuzamurwa kw'itorero rya Kristo, kandi Uwiteka ari umunyempuhwe, ari urukundo, imibabaro ikomeye itarigeze ibaho izaba ije kubera iki? Igisubizo tuzagisanga ahantu hatandukanye mu isezerano rya kera, ariko cyane cyane mu buhanuzi biri mu gitabo cya Daniyeli. Tunazanabisanga ibisobanuro byabyo tuzaza kubibona mu gitabo cy'Abalewi, mu gutegeka kwa kabiri, aho Abayisiraheli ubwabo bari biyemereye ko nibadakora ibyo Uwiteka bamaze kumvikana ku musozi Sinayi, hari ibihano bizabagwirira. Ibiho rero niho turahatinda kugira ngo tubanze twumve impamvu y'ibi bihe bikomeye bizagwira isi mu minsi ya nyuma. Munyemere rero, mbere yo gukomeza twiga ku byahishuwe ibice 5 n'ibindi bice bizakurikiraho mu isomo ry'uyu munsi, tubanze tubisasire tureba impamvu yatumye Isirayeli ivanwaho uburinzi Uwiteka yari yarayihaye nk'igihugu kiri ku isonga ry'ibindi bihugu. Amahanga yose yazaga kuri Isirayeli yari imeze nk'aho iyoboye isi, noneho Uwiteka yicisha bugufi kugeza ubwo ihinduka ingaruzwamuheto, ndetse amahanga akomeza kuza ayisimbura naho ayigarurira, ugasanga Isirayeli niyo yabaye nka centre y'imirwano y'Abanyebabiloni n'Abanyabasiriya n'Abagereki n'Abaperisi n'Abaroma. Hanyuma umuntu akibaza impamvu y'iyo midugararo yagwiriye Isirayeli. Nibyo turi bubone mu mwanya uri bukurikireho. Amategeko Uwiteka yari yahaye Abayisirayeli abinyujije kuri Mose, dusoma mu Balewi ibice 25, aho Uwiteka abwira Mose ku musozi wa Sinayi ati, bwira Abayisirayeli uti, nimumara kugera mu gihugu nzabaha, icyo gihugu kizajya kiziririza Uwiteka isabato. Ku murongo wa 3 akomeza agira ati, uzajye ubiba mu mirima wawe mu myaka 6, kandi mu myaka 6 uzajye wanganya amahage y'imizabibu yawe, kandi abe arimo usarura imyaka yabyo. Ariko umwaka wa 7 uzajye uba isabato yo kuraza igihugu ihinga, yo kuriziririzwa Uwiteka. Ntukawubibemo ku murima wawe, ntukawanganyemo amahage y'imizabibu yawe. Amen. Murabyumva ko hano mu Balewi ibice 25, Imana yari yarasabye Abayisirayeli ko buri mwaka wa 7 ubutaka bwagombaga kurazwa ntibuhingwe, kuko mu mwaka wa 6 Uwiteka yatangaga umusaruro uhagije ku buryo basaruraga ibizabatunga mu mwaka wa 6 n'umwaka wa 7, kugira ngo mu mwaka wa 7 ubutaka buhabwe ikiruhuko nk'uko yabitegetse, nk'uko umunsi wa 7 w'icyumweru nawo wari umunsi w'ikiruhuko. Muri icyo gice kandi Uwiteka yari yarabategetse ko haramutse hagize umuntu utakaza ubutaka bwe, yaba yabutakaje kuko yabugurishije cyangwa se babumufatiriye nk'ingwate, bagombaga kubisubizwa nyuma y'imyaka 45. Wabwambuwe agomba kubisubizwa nyuma y'imyaka 45, uko byamera 49, uko byamera kose. Hari kandi ibihano byari byarateganijwe igihugu cya Isirayeli mu gihe baramutse batubahirije guha ubutaka ikiruhuko cy'isabato buri mwaka wa 7. Abalewi ibice 26, Isirayeli ibwirwa ko niramuka itubahirije itegeko ryo guha ubutaka ikiruhuko cy'isabato ku mwaka wa 7, bazavanwa mu gihugu cyabo igihe kikubye inshuro 10 imyaka 7, ni ukuvuga imyaka 70. Kandi aho mu Balewi 26 ibice 26 hongeraho havuga ko nibaramuka batubahirije amategeko n'amabwiriza bahawe mu isezerano Mose yabagejejeho avuye ku musozi w'Imana, Abayisirayeli nk'igihugu bazamburwa ubwo butaka bahawe nka gakondo. Bari barabuhawe ubwo butaka nka gakondo, niko bari barabusezeranijwe. Bazabwamburwa imyaka 70 inshuro 7, ni ukuvuga imyaka 490. Ibi byose nibyo Abayisirayeli bari barabwiwe
kuva kera cyane. Dukurikije amagambo dusoma kandi mu ngoma za kabiri ku bice 36 duhereye ku murongo wa 21, ibyo ngibyo Isiraheli yasabwe ntabwo yigeze ibyubahiriza, ahubwo yarakomeje ikajya yakira umusaruro wikubye kabiri mu mwaka wa gatandatu, ariko ntibyibuze no gukomeza guhinga ubutaka mu mwaka wa karindwi, aho kubuha ikiruhuko cy'isabato y'ubutaka yategetswe n'Uwiteka. Abayisiraheli rero ntabwo bubahirije umwaka wa karindwi nk'umwaka wo guha ubutaka ikiruhuko cy'isabato, nabyo byatumye Uwiteka, murabizi twakomeje kubivuga, Uwiteka yabateje ingabo z'Abanyababiloni ziraza zirabarimarima, umurwa wabo Yerusalemu zirawusakiza, maze nk'uko tubisoma aho ngaho mu ngoma za kabiri ibice 36 guhereye ku murongo wa 20 akavuga ngo Abayuda bacitse ku icumu rya Nebukadinezeri yabajyanye nk'iminyago i Babuloni, abagira imbata ze, abagira inkoreragahato zimukorera we n'abamukomokaho kugeza ku ngoma y'Abaperesi. Umurongo wa 21 akavuga ngo bityo ijambo ry'Uwiteka ryavuzwe n'umuhanuzi Yeremiya rirashyika, ari ryo rigira ngo igihugu kizaba umusaka imyaka 70 kugeza igihe bazaba bamaze kuriha amasabato tubahirijwe. Muri Daniyeli ibice 9 dusomamo ibisobanuro marayika Gaburiyeli yamuhaye, amusobanurira ko ibyo bihano Isiraheli yashyizwemo bitazarangirana n'iriya myaka 70 y'ubunyage bamaze i Babuloni, ahubwo ko igihano bashyizwemo kizamara imyaka 70 inshuro 7, ni ukuvuga imyaka 490. Aho hantu icyo gice cyo muri Daniyeli ibice 9 ni igice gikomeye cyane, ni igice cy'ingirakamaro kugira ngo dusobanukirwe iyo myaka 449, niyo mpamvu turaza kubitindaho gatoya. Daniyeli ibice 9 guhera ku murongo wa 24, marayika amusobanurira muri aya magambo, aramubwira ati ibyumweru 70, cyangwa se umuntu yavuga ngo ibihe 70 inshuro 70, ibyumweru 70 bitegekewe cyangwa byahawe ubwoko bwawe n'umurwa wera, kugira ngo ibicumuro bicibwe n'ibyaha bishire, no gukiranirwa gutangirwa impongano, haze gukiranuka kwiteka, ibyerekanywe n'ibyahanuwe bifatishwe ikimenyetso, ahera cyane hasigwe amavuta. Umurongo wa 25, nuko ubimenye ubyitegereze uhereye igihe bazategekera kubaka i Yerusalemu bayisana kugeza kuri Mesaya umutware, hazabaho ibyumweru 7. Uhereye igihe bazategekera kubaka i Yerusalemu bayisana kugeza kuri Mesaya umutware, hazabaho ibyumweru 7, maze habeho ibindi byumweru 62 bahubake, basubizeho imiharuro n'impavu, ndetse bizakorwa mu bihe biruhije. Umurongo wa 26, ibyo byumweru uko ari 62 nibishira, ibyo byumweru uko ari 62 nibishira, Mesaya azakurwaho kandi ntacyo azaba asigaranye, maze abantu b'umutware uzaza bazarimbura umurwa n'ubuturo bwera, uw'iherezo ryabyo rizaba nk'utembanywe n'umwuzure w'amazi. Intambara n'ibyago bizarinda bigeza imperuka, niko bitegetswe. Umurongo wa 27, uwo mutware azasezerana isezerano na benshi, isezerano rikomeye rimara icyumweru kimwe, nikigera hagati azabuzanya ibitambo n'amaturo, umurimbuzi azaza ku ibaba ry'ibizira, maze kugeza ku mperuka yategetswe uburakari buzasandazwa kuri uwo murimbuzi. Cyangwa se umuntu yavuga ngo mu yandi magambo aravuga ngo ku munara w'ingoro yayo azahashyira igiterashozi kirimbuzi, kizahaba kugeza igihe uwagishyizeho azarimburwa nk'uko Imana yabitegetse. Iyi mirongo tumaze gusoma uko ari 4, Daniyeli ibice 9 umurongo wa 24 kugeza ku murongo wa 27, ni imwe mu mirongo ya Bibiliya yanditse mu buryo bugoye cyane,
ni imwe mu mirongo ya Bibiliya yateye abantu urujijo ku buryo abantu bajya bisobanura ku buryo butandukanye, ari naho hajya hakomoka ubuyobe cyangwa se inyigisho zitandukanye mu gusobanura ibihe bya nyuma cyangwa se iminsi y'imperuka. Ku buryo kumenya icyo Uwiteka yashatse kwandikisha bisaba ubucukumbuzi bwimbitse mu birebana n'amateka yo muri kiriya gihe, mu birebana n'ururimi rw'Igiheburayo rwakoreshwaga kiriya gihe, n'ubushishozi no gusobanurwa na Mwuka Wera. Ariko kandi nubwo iyi ari imirongo ikomeye kuyumva, ni imirongo inagize bimwe mu bice bya Bibiliya bifite urufunguzo rwo gusobanukirwa neza ubuhanuzi bureba Isirayeli mu bihe by'imperuka. Ibi bisobanuro marayika Gaburiyeli yahaye Daniyeli reka tubihere ku murongo wa 24. Gaburiyeli atangira abwira Daniyeli ko ibihe by'abanyamahanga, atangira Daniyeli amubwira ko ibihe by'abanyamahanga byo gutangira kubogera ubutaka bwa Isirayeli ntabwo kizamara imyaka 70 gusa, ahubwo nk'iriya 70 bamaze i Babuloni, ahubwo kizamara ibihe 7 inshuro 70, cyangwa se ibyo yise ibyumweru 70. Ibyumweru 70 ni ibyumweru bidasanzwe kuko muri byo buri munsi uhwanye n'umwaka. Igihe cyagenwe rero ni ukuvuga ko ari imyaka 70 inshuro 7, bikaba bingana n'imyaka 490. Mu rurimi rw'Igiheburayo ari narwo Mwuka Wera yandikishijemo ubuhanuzi mbere na mbere, ijambo ryo muri Daniyeli ryanditswe mu Giheburayo, icyumweru ni ijambo bise icyumweru cyangwa indwi mu rurimi rw'Igiheburayo hano ni ijambo Shavat, risanzwe risobanura igihe kigizwe n'umubare 7. Ijambo barishyize mu zindi ndimi zitari Uruheburayo, baragenekereza bavuga icyumweru, bavuga ibihe, cyangwa bavuga indwi nko mu rurimi rw'Ikirundi. Icyo tugomba gusobanukirwa rero ni ukumenya ibyo byumweru cyangwa indwi 70 bisobanuye iki. Mu mvugo ya buri munsi yo muri Isirayeli bakoreshaga ijambo Shavat, babaga bashaka kuvuga igihe kigizwe n'iminsi 7, ni ukuvuga iki cyumweru dusanzwe tuzi, cyangwa se igihe kigizwe n'imyaka 7. Iyo bavugaga Shavat baba bashaka kuvuga igihe kigizwe n'iminsi 7 cyangwa igihe kigizwe n'imyaka 7, nk'uko twigeze kubibona ko Abayuda bari bafite ibyo bitaga imyaka y'isabato, bya bindi bitaga ngo année sabbatique cyangwa se sabbatical year, bahaga ubutaka. Dukurikije icyo nakwita context rero, cyangwa ibirimo kuvugwa hano, ntabwo iri jambo ryaba rishaka kuvuga iminsi 7 y'icyumweru inshuro 70, kuko iminsi 7 uyikubye inshuro 70 ni iminsi 490, cyangwa se amezi 18 gusa, bihwanye n'umwaka umwe n'igice. Kandi uhereye igihe iteka ryo gusana Yerusalemu ryatangiwe kugeza barangiza kuyisana, ntabwo haciyemo umwaka n'igice, ahubwo ibitabo by'amateka bitugaragariza ko byafashe imyaka 49, ni ukuvuga ya myaka 7 inshuro 7. Ibi rero bituma tugera ku mwanzuro ko Gaburiyeli ntabwo yavugaga iminsi 70 kuko bakarindwi, ahubwo yavugaga imyaka 70 inshuro 7. Byongeye kandi turibuka ko Daniyeli nawe ubwe yibwiraga ko igihe cy'abanyamahanga, igihe bagomba kumara i Babuloni, cyari gihwanye n'imyaka 70 bari bamaze nyine mu bunyage. Ari naho marayika yahereye amukosora akamubwira ko ibihe by'abanyamahanga ntabwo ari imyaka 70 gusa, ahubwo ni imyaka 70 inshuro 7, ni ukuvuga imyaka 490. Ku murongo wa 24 rero marayika yabwiye Daniyeli ati, uhereye igihe bazasohorera cyangwa bazasohokera itegeko ritanga uburenganzira bwo kubaka bundi bushya i Yerusalemu, gusana Yerusalemu, ubwoko bwawe bw'Abayuda kimwe n'umurwa wera Yerusalemu buzaba buhawe imyaka 70 inshuro 7, kugira ngo ibi bikurikira bibone gusohora. Hari abantu bakunze kwigisha ko itorero rya Kristo uyu munsi ngo ubu ngubu ryasimbuye Isirayeli. Ubwo iyo bavuze Isirayeli ngo tujye twumva itorero rya Kristo, ariko ntabwo ariko bimeze bene data. Mu gitabo cy'Isezerano Rishya, Mwuka Wera atubwira ko hariho itandukaniro hagati y'itorero rya Kristo rigizwe n'abizera Kristo bose baturutse mu moko yose yo ku isi, harimo n'Abayuda. Hakabaho n'ikindi cyiciro cya kabiri kigizwe n'Abayuda ubwabo ku bw'umubiri, ari bariya bakomoka kuri Aburahamu, Isaka na Yakobo.
hakaba n'abandi bose basigaye, abo Bibiliya yita abanyamahanga, ari nabo twe twabarirwagamo igihe twari tutarizera Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza wacu. Urwandiko rwa mbere rw'Abakorinto ibice 10 ku murongo wa 32, Pawulo abwira abantu b'i Korinto, yaranditse akoreshejwe na Mwuka Wera ati ntimukabere abayuda ikigusha. Yabwiraga abakristo b'i Korinto, ntimukabere abayuda ikigusha cyangwa abagiriki, ni ukuvuga abanyamahanga, kuko muri Bibiliya mu Isezerano Rishya abanyamahanga bakunze kubita ngo ni abagiriki, mu Gifaransa baravuga ngo ni ababarubara cyangwa itorero ry'Imana. Ni ukuvuga turabona ibice bitatu: abayuda ntukababere ikigusha, ntukabere ikigusha abanyamahanga, ntukabere n'ikigusha abo mu itorero ry'Imana. Tugarutse kuri iyi myaka rero 490, ni nk'icyo twakwita kalendari y'Uwiteka kuri Isirayeli, kuko nibo babwirwaga muri rusange. Ntabwo Uwiteka yibanda ku banyamahanga cyangwa ku itorero rya Kristo nk'uko tugiye kubibona. Rero dufate umwanzuro kuri ubu buhanuzi bwo muri Daniyeli ibice 9, kandi nongere mbisubiremo, ubu buhanuzi twagombye kubanza kubuheraho kugira ngo twibukiranye, dusobanukirwe aho ibihe by'imperuka bihuriye n'imyaka 7 ya nyuma izasoza ikiswe ibihe by'abanyamahanga. Ibihe by'abanyamahanga ari byo turimo, byatangiranye na Nabukodinezori yigabururira Yerusalemu mwaka wa 605 mbere ya Kristo, bikaba bigikomeza kugeza Kristo agarutse. Gaburiyeli yabwiye Daniyeli ko nihamara gutangwa iteka ryemerera abayuda gusubira mu gihugu cyabo no gutangira gusana Yerusalemu nyuma y'imyaka 70 y'ubunyage bamaze i Babuloni, ati nibwo bazatangira kubara imyaka 490. Iyi myaka uko ari 490, marayika yayigabanijemo ibikorwa bitatu bizafatwa nk'ibimenyetso byerekana ibihe, icyo twakwita landmark, byerekana aho tugeze, landmark mu Cyongereza. Ibyo bikorwa cyangwa evenement eshatu nazo zikaba zigabanijemo ibyiciro bibiri bitandukanye kandi bigizwe na bya bihe cyangwa se bya bihe cy'umweru gihwanye n'imyaka 7. Turifashisha ishusho, iyi shusho muri kubona kuri za ecran zanyu, arimo kumva ubutumwa kuri za computer cyangwa se kuri za smartphone, murahabona ishusho. Ibyo bikorwa bitatu bigomba gufatwa nk'ibimenyetso byerekana ibihe, kandi ibyo bikorwa tugomba tubisanga mu murongo wa 25 wa cya gice cya Daniyeli ibice 9 twakomeze kuvuga, ariko ukurikije uburyo byanditswe mu rurimi rw'Igiheburayo, ibyo bice biravanze ku buryo bidakurikiranye hakurikijwe uko bizagenda bisimburana. Ikimenyetso cya mbere nigisohoka, ikimenyetso cya mbere ni ugusohoka kw'iteka ryo gusana ingoro y'Imana i Yerusalemu. Ikimenyetso cya kabiri ni igihe gusana iyo ngoro ya Yerusalemu bizaba birangiye, kurangiza gusana ingoro y'Uwiteka bizaba bimaze kurangira, ngo bubatse bashubijeho imiharuro n'impavu. Ikimenyetso cya gatatu ni urupfu cyangwa se gukurwaho kwa Mesiya uzaza. Mu murongo wa 26 turavuga ngo ibyumweru 62 nibishira, Mesiya azakurwaho kandi ntacyo azaba asigaranye. Ubwo tuzaba tugeze Yesu yinjira i Yerusalemu ahetswe n'umwana w'indogobe, hanyuma icyumweru gikurikiyeho bakamuvanaho akicwa. Ibitabo bya Ezira na Nehemiya bivuga ko kurangiza kubaka urusengero rwa Yerusalemu no gusana inkike z'umujyi byatwaye Abayisiraheli batahutse imyaka 49. Byongeye kandi marayika Gaburiyeli atangaza ku murongo wa 26 ngo ibyo byumweru uko ari 62 nibishira, Mesiya azakurwaho, azicwa. Ni ukuvuga ko nyuma ya bya byumweru 7 cyangwa se imyaka 49 bamaze basana Yerusalemu, kugeza ku munsi Mesiya yatangiyeho hazashira ibihe 7 inshuro 62, ni ukuvuga imyaka 434. Noneho wakongeraho bya byumweru 7 inshuro 7 bamaze basana Yerusalemu, bikaduha imyaka 483.
Ni imibare, ibintu bidusaba gufata akamashini kabara kugira ngo dusobanukirwe, ntabwo ari ubutumwa umuntu yakumva yiryamiye adatekereza cyane. Amateka yo mu gihe cy'Abayuda ashyigikira bidasubirwaho ko hagati yo gutanga uburenganzira bwo gutangiriza gusana Yerusalemu no gusoza iyo mirimo rwose haciyemo imyaka 49, ariko hakaba hari nta kintu gifatika twashingiraho dushimangira ko kuva hatangwa iteka ryo gusana Yerusalemu kugeza ku munsi Yesu Kristo yapfiriyeho ku musaraba i Kaluvari, nta kintu gifatika cyatwemeza ko hari hamaze gucamo imyaka 483. Icyakora nta mwanya twabona mu nyigisho nk'iyi kugira ngo tujye mu byo kubara imyaka n'amezi twifashishije ikoranabuhanga rishingiye kuri astronomy. Nta mwanya twabona wo kujya kureba abami b'Abayuda n'igihe Yesu yinjiriye i Yerusalemu tubibara mu mezi no mu myaka. Ariko nk'uko twizera ko Bibiliya ari ijambo ryahumetswe n'Imana, turanemera ko ibyanditswemo ari ukuri. Nyamara kandi uwashaka ko tubiganiraho ku buryo bwimbitse kugira ngo tuvaneho uko gushidikanya, yadushakisha kuri adresse yacu ya email cyangwa se adresse ya WhatsApp, contact za WhatsApp, tukabiganiraho ku buryo bwimbitse. Rero dukurikije ibisobanuro Gaburiyeli yahaye Daniyeli, uwo wasizwe ni ukuvuga Mesiya namara kwicwa, abantu b'umutware uzaza bazarimbura umurwa n'ubuturo bwera, umugi, ubwo ni ukuvuga umurwa wa Yerusalemu nawo uzasenywa, kandi uko gusenyuka byawo ngo bizaza nk'umwuzure. Kuza nk'umwuzure ni uburyo Bibiliya ikoresha isobanura ko uburyo ingabo z'Abaroma zizaza zikagarura uwo mujyi mu kanya gato. Icyo cyiciro cya nyuma cy'imyaka 7 gisoza ibihe by'abanyamahanga turacyagitegereje. Tuzi ko Yerusalemu yasenywe, ariko ntabwo imyaka yahise iza ikurikirana n'urupfu rwa Mesiya, ahubwo uhereye igihe Abayuda bavugiraga imbere y'abategetsi b'Abaroma, igihe babazaga bati ese uyu wiyita umwami w'Abayuda muragira ngo tumukoreshe iki? Maze Abayuda bose barangajwe imbere n'abayobozi babo, Abafarisayo n'Abasadukayo n'abandi bose n'abatambyi bakuru, bagatera hejuru icyarimwe bati uwo nguwo wita umwami w'Abayuda nabambwe. Bivuze ko banze umwami wabo, ahubwo bamusabira kwicwa. Kuva icyo gihe Imana yabaye ihagaritse isaha yayo yo kubara ibihe by'abanyamahanga, uhereye ku rupfu rwa Yesu kugeza igihe uwo mutegetsi uzaza akomotse mu bisigisigi by'umwami wasenye Yerusalemu. Imana yabaye ihagaritse isaha yayo yo kubara. Hagati aho Imana mu buntu bwayo bwinshi, muri iyi myaka isaga 2000 yo guhagarika kubara icyumweru cya nyuma cyangwa se imyaka 7 isoza ya yindi 490, twebwe abanyamahanga twaboneyeho amahirwe yo kwinjizwa mu itorero rya Kristo. Kugira ngo dusobanukirwe n'ingengabihe y'igihe ubwami bwa Kristo buzatangirira, reka twongere dusubire ku bya bimenyetso bitatu ibihe by'abanyamahanga ari byo. Icya mbere, iteka ry'umwami Kuro ryemereraga Abayuda gutaha iwabo no gutangira gusana umujyi wa Yerusalemu wari warasenyutse. Icya kabiri, hariho kurangiza gusana inkuta za Yerusalemu no kubaka urusengero. Ibyo bikaba byarafashe imyaka 49, birangiye nyuma y'imyaka 49 Abayuda batashye. Ikimenyetso cya gatatu ni ugutanga kwa Mesiya nyuma y'ibihe 7 inshuro 62 cyangwa imyaka 434 nyuma yo kuzura k'urusengero. Mu byumweru cyangwa ibihe 7 inshuro 70 bihwanye n'imyaka 490, uyu munsi tumaze kugera ku byumweru 69 gusa, bihwanye n'imyaka 483, ingana no kuva igihe iteka ryemereraga Abayuda gusubira mu gihugu cy'ubunyage kugeza igihe Yesu Kristo yabambiwe ku musaraba. Amen. Nizeye ko tukiri kumwe.
guhera i Yerusalemu yasenywa bwa mbere, yasenywe n'ingabo z'Abanyababironi, ukageza ku rupfu no kuzuka bya Yesu Kristo. Abayisiraheli bari baranyuze mu matotezwa menshi, ariko itotezwa rivugwa muri iriya myaka, muri irya myaka ya nyuma y'ibihe by'abanyamahanga, ntabwo rirabaho. Itotezwa rivugwa ko bazagira nyuma y'imyaka y'ibihe by'abanyamahanga, ni ukuvuga iyi myaka turimo irangiye, ntaho tuzi ryigeze riba. None hashize imyaka ibihumbi bibiri Yesu asubiye mu ijuru, ya myaka irindwi ivugwa ku murongo wa 27 ngo uwo mutegetsi uzaza azasezerana isezerano na benshi, isezerano rikomeye rimara icyumweru kimwe, maze icyo cyumweru nikigera hagati azabuzanya ibitambo n'amaturo. Iyo myaka irindwi yo gutotezwa na Antikristo yaba yarabayeho ikadusiga amahoro? Yaba yarabayeho ryari? Isezerano ry'imyaka irindwi, iryo sezerano ry'imyaka irindwi bavuga, iryo sezerano uwo mutegetsi uzaza azasezerana na benshi, ni ukuvuga abayuda, nicyo kimenyetso cya nyuma cy'ingengabihe marayika Gaburiyeli yahaye Daniyeli. Iryo sezerano niryo rizatangiza cya cyumweru cya nyuma, cyangwa se ya myaka irindwi ya nyuma yo kuzuza imyaka 490 ariyo igize ibyumweru 70. Ariko iyo usomye neza amagambo yo muri Daniyeli ibice 9, cyane cyane ku murongo wa 27, ubona ko nta sano cyangwa se nta gukurikirana kw'ibihe kuri hagati y'ishyirwaho y'iryo sezerano umutegetsi uzaza azagirana n'ubwoko bw'abayuda n'urupfu rwa Kristo. Uti kubera iki? Mu zindi ngengabihe zose marayika yatangaga, twasangamo amagambo asa nk'aho ahuza igice cya mbere n'icya kabiri, avuga ngo kuva igihe iki n'iki kugeza igihe runaka bizagenda gutya na gutya. Nk'urugero, umurongo wa 26 wo muri Daniyeli ibice 9 uratubwira ngo ibyo byumweru uko ari 62 nibishira, Mesiya azakurwaho. Ariko umurongo wa 27 uhita utubwira ngo uwo mutware azasezerana isezerano na benshi, isezerano rikomeye rimara icyumweru kimwe, nikigera hagati azabuzanya ibitambo n'amaturo. Icyatumye Uwiteka atigera abwira Abayisiraheli iby'iyi myaka irenga 2000 tumaze, isaga kuri iriya myaka, igihe imyaka 490 itaruzura, igituma atigeze ababwira iby'imyaka 2000 itorero rimaze ririho, nuko imyaka ntabwo igenewe Abayisiraheli muri rusange. Nk'uko tubisoma mu Baroma igice cya 11, Uwiteka yabaye ahigitse ubwoko bwa Isiraheli kubw'igihe runaka, ari nacyo gihe turimo, kubera isezerano yari yarasezeraniye Aburahamu ku byerekeye ibihugu by'amahanga. Mu Baroma igice cya 11 dusoma aya magambo ngo, duhereye ku murongo wa 25 ngo, bene data, kugira ngo mutabona uko mwirata, ndashaka ko mumenya iby'iri banga. Abisirayeli bamwe banangiwe imitima, ariko si bose, kugeza ubwo abanyamahanga bazinjira mu itorero bakagera ku mubare ushyitse. Umurongo wa 26 ngo, nibwo Abayisirayeli bose bazakizwa, nk'uko byanditswe ngo, umukiza azava i Siyoni, azakura muri Yakobo kutubaha Imana. Iryo ni ryo sezerano mbasezeranije ubwo nzabakuraho ibyaha. Umurongo wa 28 ugakomeza ujya utubwira uti, ku by'ubutumwa bwiza babaye abanzi b'Imana ku bwanyu. Abayisiraheli babaye abanzi b'Imana ku bwacu twebwe abanyamahanga binjijwe mu itorero, ariko ku byo gutoranywa n'Imana bayifiteho igikundiro ku bwa ba sekuruza, kuko impano z'Imana no guhamagara kwayo bitavuguruzwa. Nk'uko mwebwe mwagomeraga Imana kera, ariko none mukaba mubabariwe kubw'ubugome bwabo, niko nabo bagomye ubu, kugira ngo imbabazi mwagiriwe zibaheshe nabo kubabarirwa. Amen. Umurongo wa 32, nk'uko Imana yabumbiye hamwe abantu bose mu bugome, kugira ngo ibone uko ibabarira bose. Haleluya, haleluya. Mu Itangiriro ibice 12 umurongo wa 3, Uwiteka yari yabwiye Aburahamu ati, nzaha umugisha abakwifuriza umugisha, kandi uzakuvuma nzamuvuma, kandi muri wowe nimo imiryango yose yo mu isi izaherwa umugisha.
Uwiteka yasezeraniye Aburahamu guha umugisha abo mu yandi mahanga yose y'isi binyuze muri Aburahamu. Binyuze muri Aburahamu. Hmm. Ni ukuvuga n'abamukomokaho. Itorero rya Yesu Kristo rero nicyo gikoresho Uwiteka yahisemo kugira ngo amahanga yandi atari Isirayeli nayo azabashe kumumenya. Kandi rero mu bwiru bwe n'ubuhanga bwe no kugira neza kwe, Uwiteka yagennye imyaka ikwiriye kugira ngo iyo gahunda yo kutwinjizamo igerweho maze asohoze isezerano yahaye Aburahamu. Amen, amen. Ariko bene data, ndagira ngo mbabwire ko igihe kizagera, kandi umuntu yavuga ko icyo gihe kiri ku muryango, ubwo Uwiteka azongera agatangiza isaha ye kuri Isirayeli nk'uko yabivuze, maze ibyo yavuze ko bizaba muri ya myaka 7 isigaye bigasohora. Iyo ni ya myaka andi magambo y'ubuhanuzi yita igihe cy'umubabaro wa Yakobo. Ibyo bihe by'imibabaro cyangwa tribulation, nubwo tubivuga abantu bakavuga ngo ibyo bintu ntibizaze ntibikatubeho, Imana ntiyabikora, ibyo bihe bizaba. Nibyo bihe tuzabona, ibyo bintu tuzabyiga guhera mu Byahishuwe ibice 6 kugeza Ibyahishuwe ibice 18, guhera ku bice 19 Yesu azaba agarutse ku isi, aje kwima ingoma, agarukanye n'itorero rye, agarukanye n'ingabo z'abamarayika zimushagaye. Inzira iracyari ndende, turacyari ku gice cya 5, ariko ibyo tuzabibona, muzanyihanganire kuko tuzagenda tujya mu bindi bitabo bibanziriza iki, kuko igitabo cy'Ibyahishuwe ni igitabo gisoza ibindi bitabo. Bizaba ngombwa ko tujya mu bindi bitabo kugira ngo tubanze dusobanukirwe neza ibyo igitabo cy'Ibyahishuwe kigamije. Muri icyo gihe cy'imyaka 7 rero y'imibabaro, Uwiteka azagaragaza urubanza azarangiza urubanza afitanye na Isirayeli. Ni igihe cyo kurangiza ibihano bya Isirayeli nk'ishyanga ry'Uwiteka, kugira ngo nyuma yo kunyura mu mibabaro itarigeze ibaho, Abisirayeli basigaye bazaba bakiri ku isi bahindukirira Imana yabo, bihana ibicumuro byabo, maze nibamara kwihana babone uko binjizwa mu muhamagaro wabo wahawe Aburahamu, umubabaro ukubiye mu isezerano Uwiteka yagiranye na Aburahamu, akongera akarisubiramo Isaka, akongera akarisubiramo Yakobo. Kandi nk'uko twabibonye, icyo gihe kizatangira igihe wa mutegetsi uzaza, Antikristo, azaba amaze gusezerana isezerano n'ubwoko bw'Abayuda. Mu gusoza rero iri somo ry'uyu munsi, ni ukugira ngo mbabwire ko nk'uko nakomeje kubivuga, iyo tugeze mu gice cya 4 cy'igitabo cy'Ibyahishuwe, tuba twinjiye muri ya myaka 7 ibanziriza kugaruka kwa Yesu. Igice cya 4, igihe Yohana yumvaga ijwi ngo zamuka uze hano nkwereke, bishushanya igihe itorero rizaba rizamutse. Noneho guhera icyo gihe nibwo mu bwami bwo mu ijuru, mu ntebe, mu cyumba cyo mu ijuru, ibikorwa bizajya bikorerwa mu ijuru bizajya bimera nka telekomande itegeka ibiri kubera hasi. Tuzaba twinjiye mu myaka 7 ibanziriza kugaruka kwa Yesu. Nk'uko mu gitabo cya Ezekiyeli ibice 10 ndetse na 11 hatubwira ukuntu ubwiza bw'Imana bwavuye mu rusengero rw'i Yerusalemu bujyanye n'abakerubi kubera ubwigomeke bwa Isirayeli. Nabagira inama yo gusasoma hariya muri Ezekiyeli ibice 10 n'igice cya 11, ukuntu babonye ubwiza bujyana n'abakerubi, bakava mu rusengero ahera cyane bakagera imbere y'urusengero, bakagera ku musozi bwisubirira k'Uwiteka. Ubwiza bw'Imana bwavuye mu rusengero rw'i Yerusalemu bujyanye n'abakerubi kubera ubwigomeke bwa Isirayeli. No guhera mu gice cya 4 cy'igitabo cy'Ibyahishuwe, turongera tukabona ba bakerubi, bya bizima 4, bagarukanye n'icyubahiro cy'Uwiteka mu rusengero rwe ruzaba rukiri mu ijuru. Icyubahiro cy'Uwiteka kizaba kigarutse gutura muri Isirayeli. Mu magambo bya bizima 4 bivuga bigira biti: Uwera, uwera, uwera niwe Mwami Imana ishobora byose, wahozeho, uriho kandi ugiye kuza,
ari uzahoraho, ni ukuvuga ugiye kuza gushyiraho ubwami bwayo mu cyubahiro. Igice cya kane kimwe n'igice cya gatanu by'iki gitabo cy'ibyahishuwe ni nk'integuza y'ibice bindi bisigaye. Guhera ku gice cya gatandatu kugeza ku gice cya 18, ibyo bice byose kubera ku gice cya gatandatu kugeza ku gice cya 18 bivuga ukuntu icyubahiro cy'Imana kizongera kugaruka ku isi, ariko mbere y'uko ibyo bibaho hari byinshi bizabera muri iyi si kimwe no mu ijuru, kandi ibyo bizaba bikubiyemo umujinya mwinshi n'uburakari bw'Uwiteka uzaba aje guhanagura ubugome n'urugomo n'ubwigomeke kuri iyi si mbere yo kuza gushyiraho ubwami bwe. Ibyo tuzabyinjiramo neza dutangiye isomo riri mu byahishuwe igice cya gatanu. Tuzatangira dusoma igice cyose mu nyigisho izakurikiraho. Isomo ry'umunsi turisoze aha bene data. Reka dusenge twiragiza Imana. Uwiteka Mana igira neza, niwe wenyine ukiranuka, niwe munyambabazi kandi niwe munyambaraga. Turimo kwiga amagambo washyize mu kanwa k'umuhanuzi Yohana, ka Yohana intumwa yawe. Ni amagambo akomeye, ni amagambo asaba ubushishozi, kandi ni amagambo Satani adashaka kumva, ni amagambo Satani adashaka ko abantu bamenya. Mana igira neza kandi ikiranuka, niwe wavuze ngo arahirwa usoma amagambo yo mu gitabo cy'ubuhanuzi buri muri iki gitabo, ariko uku guhirwa iyo migisha irimo Satani ntashaka ko abantu bayibona, niyo bituma arwanya iri somo, arwanya aya masomo. Ndakwinginze kugira ngo abamarayika bawe batacumuye bakomeze bakikize njyewe uvuga aya magambo, bakomeze bandinde. Niragije wowe n'imbaraga zawe kugira ngo uyu murimo nihaye wo kwiga no kwigisha iki gitabo utagira ikiwukoma imbere, kandi nkweretse n'abazacyumva bose ubarinde umwuka wo gucika intege, umwuka wo gupinga, umwuka wo kumva ko bidasobanutse, ahubwo Mana aba ari wowe ubasobanurira neza, kuko njye nk'umwana w'umuntu hari byinshi mvuga ngasobwa, hari byinshi mvuga ngategwa, ariko wowe na mwuka wawe wera ushobora gusobanura ibyo akanwa k'umuntu katabasha gusobanura. Urakoze rero kuko uri Imana ikomeye, uri Imana ihambaye, uri Imana itagira ikihagarika, kuko nyine uri Imana. Icyubahiro, ishimwe n'ubutware ni ibyawe none n'iteka ryose. Amen.